Muraho neza nshuti bakunzi ba Renaissance 5 TV, ni karibu kuri YouTube channel yanyu, mukomeze kandi kuryoherwa n'inkuru ya Andrew. Mwibuke gukora subscribe, like, share na comment. Ibitekerezo byanyu turabikeneye. Duherukana muri episode ya gatandatu, ubwo umugabo yari yagiye kunywa agacupa yatinze, abana bacitse ururondogoro. Reka dukomeze na episode ya karindwi. Amaguru hirya hino yandika umunani, imyenda itose nk'uwanyagiwe, mbega agahinda! Abana batangiye kwibaza niba papa wabo yinyariye. Birabacanga, gusa yatambuka akagwa, ibyo batigeze babona mu buzima bwabo. Umukozi yaje yiruka, aramusindagiza amugeza mu nzu, yicara mu ntebe adafashe. Umukozi agerageza kumukuramo inkweto. "Nakura he se sha umugore nkawe wubaha? Igireyo uwakabinkoreye nawe yantaye, namukundaga yo kabyara. Ese Mana, nacumuye iki ko nasenze nsaba umuryango mwiza, kandi ko umugore mwiza umuhabwa n'Imana, byagenze bite? Ariko Mana, nakubaza byinshi ariko sinkubona." Hirya abana bamurebanaga agahinda, umukozi arabegera arababwira ati: "Nimuhumure, papa yagarutse amahoro. Ngaho nimugende muryame, ntacyaba." Yarabaryamishije, agaruka kurebera mugabo icyo yagerageza, nubwo atari akibishoboye. Aguma yicaye aho muri salo hafi ya mugabo, avuga agahinda ke kugeza ubwo agatotsi kamutwaye asinziriraho. Umukozi niwe wabyutse mbere, ajya kureba abana uko bameze, asanga bagisinziriye. Arabareka ajya mu mirimo ya mu gitondo. Izuba rimaze gukamba nibwo mugabo yeguye umutwe ati: "Iyi si nikoreye ku mutwe ndahitura he? Ayi, ngire nte koko? Ndababara cyane, yemwe nabaye iki koko?" Abana bumvishe isataka baza biruka bamwicara iruhande, niko kumubaza uko byaraye bimugendekeye. Umugabo mu ijwi rituje ati: "Mundeke bana banjye, ubu nabaye akabarori, nako nakenyeye ndakomeza, ndangije ndanarwitera. Ariko akaga karagwira koko, urambonera ngo urubwa rurambera pe! Nta kundi nagira, naho se nako bana banjye, mukore mube intwari, ibihe turimo ntibyoroshye. Maze mwubahe tantine wanyu, niko tanti, tanti, ngwino hano." Tantine yaramwitabye, araza amwicara iruhande. Mugabo akomeza agira ati: "Icara, dore ibibera aha byose urabibona. Ngiye kujya ku kazi kureba aho abakozi barimo bakora, ngaho usigare ku rugo neza, utangire wigishe abana guteka, kwimesera, gukoropa, mbese uturimo twa hano mu rugo, hato batazandavura igihe ntazaba ntari kumwe nabo, ndabona umwijima imbere yanjye." Mugabo yahagurutse ubwo yerekeza ku kazi.